Mwarimu wanyu Claude Pianiste musanganwe ubigisha kuri channel ye ya Claude Pianiste. Mbasa kujya mu komeze du kandi subscribe and share comment rwose tugende dutera imbere ku muziki twiga byinshi byinshi bicontaining music. Okay, tugiye kwiga agasebeni nanone uburyo dushobora kugacurangamo kameze neza aya ngo mwese mukurikire kandi nzi ko karabashimisha cyane karaba kameze neza wasa yaman rero reka dutangire dukora ku kantu mbere ku buryo gacurangwa muraza kumbwira. Gace mwumve no kuvango kugira ngo gacurange neza habanza akaboko ka left niko kabanza. Urabanza gutya urukumva niko kari kubanza ugahita ukurikizaho aka kano aka kiburyo urumva ubyumve namwakoze kudukurikira kandi Imana iba umugisha dukomeze kugenda tubaryoshya neza tubaye ibintu mukeneye byiza mukomeze mukane subscribe and share na comment kuri channel ya Claude Pianiste teacher wanyu ciao.